bwanjye bwose nabuhariye wowe kuko ni wowe shingiro ryo kubaho kwanjye ubuzima bwanjye bwose nabuhariye wowe kuko ni wowe shingiro ryo kubaho kwanjye ibyo ntunze n'ibyawe nanjye ubwanjye duwawe naburishyize ngufite mwamiko umpagije. Turashimiye inshuti bakunzi ba Source of Joy studio benshi bamenye niho kwa Leopold kandi koko niko biri ni kwa Leopold. Tubashimire cyane ko mukomeje kuba natwe no mu biganiro byatambutse mwabanye natwe tugenda tubibona, ariko kandi niba waracitswe n'ibiganiro byabanje uze kujya munsi urabona link munsi y'video maze ukandemo urebe byinshi twavuzeho ubushize. Nkuko n'ubundi rero muri kugenda mubimenyera, mbere na mbere dushyira imbere Imana. Twagira ngo twongere dusenga Imana kugira ngo ibyo dukora byose bize kugenda neza kandi birimo Imana. Reka nsabe Leopold n'ubundi adufashe gusenga Imana mwanya muto tuze gukomeza gahunda yacu. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu, tugushimiye umuteguro wawe mwiza ukomeza kugirana natwe, tugushimiye ko byose wari warabiteguye muri rwa rugendo rwose rw'ubushize twavuze. Ibi nabyo byari biri mu mugambi wawe. Turagushimiye rero ko ugiye kubana natwe, kandi reka umugisha umuntu wese urufate umwanya wo kureba iki kiganiro, ndetse natwe turimo kukivuga. Reka umwuka wawe wera atuyobore kugira ngo wowe umenye ibyo abantu bakeneye, wowe umenya ubukene bwacu, ubane natwe n'ukuri. Turagushimiye ko byose ubikoze neza, ni mu izina rya Yesu tubisabye twizeye. Amen. Amen. Arakoze cyane. Dukoze ikiganiro mu ntangiriro z'umwaka, ntago twabura kwifuriza abantu mwese mudukurikiye umwaka mushya muhire kugira ngo uzabereye umwaka wihirwe mu byo mukora byose, ariko kandi mugendana n'Imana. Ubushize rero twagarutse ku rugendo rwa Leopold, uburyo yatangiye bya production, ni waracikanywe n'ibyo uze kubireba, yasobanuye byinshi bitandukanye. Hari indirimbo rero nyinshi yagiye akora, ari nabyo byatumye tuzana batumirwa, urabona turi kumwe none akwita umushyitsi, ariko kandi muranamumenyereye. Ntabwo ndi bumuvuge, ni umugabo wo kwivuga. Tuguha ikaze kwibwira n'abadukurikiye. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Bosco Nshuti, ndi umusore, ndakijijwe, nsengera mu itorero rya ADPR muri paruwasi ya Gasave ku mudugudu wa Kumukenke. Ni naho nkorera umurimo w'Imana muri korali yaho bita Siloam, abarizwa no muri indi tsinda bita New Melody. Amen. Murakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Leopold akongeye kwibwira n'abantu ariko bafunguye ibi bwa mbere, ushobora kuba ukeneye kumenya no ko witwa n'izina yose. Murakoze cyane. Nitwa Niyonzima Leopold, hanyuma ndi umupapa, ndakijijwe, mu kazi kanjye ka buri munsi ndi producer, ukora indirimbo zihimbaza Imana. Nanjye nsengera muri ADPR muri paruwasi ya Gasave ku mudugudu wa Kumukenke, by'umwihariko nkarimba muri korali Siloam. Muri korali Siloam. Ngiye rero muri kubona kandi muri no kumva kuri mikoro nyoboye iyi interview cyangwa ikiganiro, ndi Emmanuel Ntakirutimana nkuko nabibwiye n'ubushize. Murakoze rero, nari mbabwiye ko Leopold hari ibikorwa byinshi yagiye akora kandi akabikorana n'abahanzi n'amakorali, ari nabyo nyine bimugira producer. Muri production ye hari indirimbo zagiye zikundwa, harimo iyitwa ibyo ntunze. Nibyo ntunze cyane ubuzima bwanjye bwose. Ibyo ntunze. Nibyo ntunze yo muvandimwe Bosco Nshuti. Mbere ko twinjira mu ayo mateka kuko yakozwe na Leopold no kugira ibyo mbaza Bosco Nshuti, nagira ngo tubanze twinjire muri mood, twinjire no muri mood abantu badukurikiye, uyicurange, uza gukora ku buryo utangiza ka kantu ko gatangira,
na Bosco aririmbe noneho nyuma tuze kuyigarukaho tuyivugaho kandi tunaganira na Bosco mbahaye antenne. Bwanjye bwose nabuhariye wowe kuko ni wowe shingiro ryo kubaho kwanjye ubuzima bwanjye bwose nabuhariye wowe kuko ni wowe shingiro ryo kubaho kwanjye ibyo ntunze n'ibyawe nanjye ubwanjye duwawe naburi ngufite mwamiko umagije ibyo ntunze n'ibyawe nanjye ubwanjye duwawe naburi ngufite mwamiko umagije naburi ngufite mwamiko umagije isi yose n'ibiyuzuye n'ibyawe mwami wanjye ipfumbatuye ikiganza cyawe uhaza ibyaremwe isi yose n'ibiyuzuye n'ibyawe mwami wanjye ipfumbatuye ikiganza cyawe uhaza ibyaremwe ibyo ntunze n'ibyawe nanjye ubwanjye nduwawe naburi ngufite mwamiko umagije ushimwe mwami wawe wowe nyir'ubuzima ukama ku byawe bwawe ushimwe mwami wanjye wowe nyir'ubuzima ukama ku byawe naburi ngufite mwamiko umagije naburi ngufite mwamiko umagije. Amen, amen, amen. Ntacyo twabura dufite umwami wacu kuko Imana niyo iduhagije. Mboneho kwitura abantu mwese muduteze amatwi kuko Imana niyo yaturinze, niyo yadutunze, iducisha mu bihe bikomeye kandi izakomeza n'ubundi kuturinda. Tugarutse kuri Bosco, indirimbo yakoze abantu benshi ku mitima kandi ikomeje n'ubundi kubakora no ku mitima, ikomeje kubafasha. Sindi bwinjira amateka yayo, impamvu wayihimbye, ujya kuyikompoza, wari uri mu bihe sinshaka kubitekerezaho cyane, aho reka ngaruke aho wayikoreye hano kwa Leopold. Kugira ngo uze uhitemo studio ya Leopold, Source of Joy studio, byaje bite? Kuki utahisemo izindi studio? Murakoze cyane. Ndabyibuka ko Leopold n'ubundi turabana muri korali, ni producer mwiza, yego mwiza, abantu bose barabizi ko akora neza. Abantu bose barabizi ko akora neza, rero kuba akora neza bituma n'abantu bamugana kubera ko
abantu baba bakeneye ibintu byiza baba bakeneye ibintu byiza. Icya mbere cyo Leopold ni umukristo, ntabwo mbeshya kubera ko turabana kenshi. Ikindi ni umuntu ubasha kukumva. Numvaga ko iyo umuntu agitangira kuririmba biba bigoye burya. Iyi niyo wahereyeho? Iri mu ndirimbo nahereyeho za mbere pe. Biba bigoye uba ukeneye umuntu nyine uhita ukumva, kuko hari aho ushobora kujya ugasanga nyine birakugoye. Rero icya mbere cyo yakoraga neza, ikindi mbona ari we muntu ushobora guhita nyumva tugakora kandi bitangoye. Hanyuma nuko nagiye ndagenda mubwira nawe mfite indirimbo ebyiri, ndashaka gukora indirimbo imwe bita uba mu bwihisho n'iyi ngiyi zari ebyiri. Ayo mu bwihisho nayo iri hanze? Mu ndirimbo nakoze mbere nanazikoreye rimwe. Ndamubwira ndashaka gukora indirimbo, icyo gihe dukora iyo bita uba mu bwihisho n'ibyo ntunze. Mu by'ukuri yaramfashije, ndamushimira, aramfasha turayikora bitangoye, aranayima. Aba mu bwihisho bashaka ko abantu benshi batayizi, koraho akantu gato cyane naho kabanza yenda bamenye Leopold. Uba mu bwisho bwisumba byose, azama mu gicucu cy'ishobora byose. Uwiteka uruhungiro bwanjye, uri gihome kinkingira. Uba mu bwisho bwisumba byose, azama mu gicucu cy'ishobora byose. Uwiteka uruhungiro bwanjye, uri gihome kinkingira. Amen. Aha, Uwiteka ni igihome kidukingira. Abantu benshi bashobora kuba iyi ndirimbo batari bayizi, ariko kumva ko nayo ni indirimbo nziza cyane. Iyo yaramenyekanye cyane, iyi ngiyi ivuga ngo ibyo ntunze. Abantu bakoresha ama-call tunes ya MTN ngira ngo bajya bayikoresha. Yayikoresha umva ko yaramenyekanye cyane kandi yakoze umurimo ukomeye. None ukimara kubona igeze ku kigero igezeho, gukundwa kuriya, ubundi warabitekereza ko izagera ku kigero yagezeho? Mu by'ukuri ntago nabitekerezaga, kuko na Leopold yimana nabwira ndumva idakoze neza pe. Nawe arabyibuka, ndumva harimo utuntu, ariko buriya ikintu nabonye nuko iyo Imana ifite umugambi ku kintu kigera aho gishaka. Ntago ari uko kiba gikoze neza cyangwa gifite ubuhanga bwinshi, ahubwo navuga ko ari ubuntu bw'Imana, kuko ntago nagize mbitekereza. Oya ngiye numvaga uba mu bwihisho ari abantu bashobora kwakira cyane. Yego. Ubyari umushake bw'Imana kiri ariyo agera kure aho yageze. Tugara kuri Leopold, wowe ubonye Bosco Nshuti aje kugana, kandi aje ari umuhanzi uri gutangira utaramenyera cyane, aje kuzana indirimbo. Ubundi wowe wamwakiriye ute? Ubwo birata biha n'ishusho kujya wakira abandi bashyashya bagitangira ko bakira, wamwakiriye ute kugira ngo n'undi muntu uza natinyuke? Yego. Uretse ko ubusanzwe nyine Bosco urumva byo kuba twarabanaga muri korali no kuba ari inshuti yanjye ya hafi, nta kundi kumwakira kundi kudasanzwe, ahubwo yarisangaga. Icyo gihe rwose ndabyibuka, twumvaga atari ibintu biremereye cyane, gusa afite ubutumwa, afite ikintu ashaka gukora ikindi wenda gishyashya, ariko uburyo bwose bushoboka numvaga icyo mfite cyose ntakimuha, numvaga ubushobozi bwose mfite twabusangira, icyo indirimbo ikagenda neza. Rero nubwo n'abandi batari inshuti zanjye wenda nivuye gutyo nabo mbakira neza, ariko kuri Bosco we byari umwihariko kuko twari dusanzwe tubana mu buzima bwa buri munsi. Hari ikintu yarakomojeho ati ngiye numvaga itaratungana neza. Hari igihe umuntu aba yumva hari ibintu biri mu mutwe kandi akaba ashaka kubishyira mu producer, akaba ariko bikorwa byanze bikunze, akavuga ati ngiye bigenze gutya, ucuranze hano ukazamura gutya, ukongeramo iyi muzike, byaniryohera byamera neza. Icyo gihe bundi turetse na Bosco, undi muntu ukugannye akaza gutyo mwo mujyo umufasha ute? Kuvuga ko hari ibiba bitaratungana, hari mu mihimbire, hari
hari ibyo abayumva nyine kuko buri bantu bagiye barushanwa niyo navuga ko ari ubuhanga cyangwa se n'ugutwi ko kumva muzike iyo yakoze indirimbo yayihimbye yabonanye n'abandi bantu bamufasha akayizanira producer nawe aba ariko kazi ke ka buri munsi byanze bikunze hari icyo nawe yongeraho arabyumva kumva uko indirimbo yimbitse uko ibitero bipanze uko melodi yayimeze hanyuma akaba yagira ikindi kintu abunganiraho rero ngira ngo ahari ni muri ubwo buryo warumbajije. Yego urakoze cyane bivuze ngo hari ubuhanga bw'umuproducer nawe aba akeneye gushyiramo atari hamwe ko iby'umuririmbyi yiyumvamo byose bijya mwaho ngaho mu ndirimbo. Wowe wumvise ibyo ntunze igeze hanze yewe na society ikomeye ihisemo ko zagikoreshwa kuri telefone mu gihe abantu bahamagaye yo kwitabiraho, wowe wabyumvise ute nka producer Leopold? Izina ryawe ritaranamenyekana cyane ugiye kumva indirimbo irakunzwe cyane igeze aho igeze, weho wabyumvise ute, wumvise mote? Bo navuga ko ikintu gitangaje nuko nta zindi mbaraga tuba twashyizemo mu by'ukuri, yaba izo societe zikomeye cyangwa ngufata indirimbo ngo uvuge ngo urayipromotinga ku bundi buryo budasanzwe, navuga ko njye ntabyo ku ruhare rwanjye ntabyo nakoze, kandi na Bosco nkurikije uko muze nawe nta zindi mbaraga zidasanzwe yakoresheje, ni bwa buntu bw'Imana, ubuntu bw'Imana na favor y'Imana ibi turiho, hanyuma indirimbo ikagenda, ubutumwa bukagenda, Imana ikabugeza kubo ishaka kubugezaho. Rero mu by'ukuri byaranshimishije njyewe cyane cyane, numva nshimye Imana kandi nizera ko n'ibindi bintu ibitarakorwa nabyo bizakorwa, kubera ko Imana niyo ifite aho ijyanye umuntu, niho ifite aho ijyana message kandi izayigezayo. Urakivuze ko numva ndi bucyaze Bosco, shingiye kuri iyo ndirimbo n'izindi ndirimbo nyinshi zawe zakunzwe zikomeje no gukundwa, ariko noneho uyu munsi nagendere cyane iyi ngiyi ivuga ngo ibyo ntunze, nabwo n'izindi wakoreye hano. Turuzena no kugenda tugaruka dukomazaho gatoya, imbaraga zo gukundwa kw'iyi ndirimbo ubundi zipfundikiriye he, zishingiye he? Zishingiye ku producer mwiza, zishingiye ku ijwi ryiza donc ubundi imbaraga z'ibihangano bya kugira ngo bikundwe uzikomora he? Ariko by'uko by'indirimbo ko yarakunzwe cyane ndayikunda ngiye kubivuga, uzikomoka hehe? nkuko nabivuze mu by'ukuri nkora indirimbo ntabwo nari nzi ko izagira imbaraga zingana nkuko nabibonye cyangwa se abantu babibonye. Numvaga ari indirimbo isanzwe cyane ko ntari ngambiriye ngewe no kuba umuhanzi ku giti cyanjye. Numvaga nyine kwa kundi ufite impano ukavuga karimbo tugakore, mu by'ukuri ntabwo negeze ngira target yo kuvuga ngo mbo umuhanzi, ahubwo indirimbo yafunguye ibyo ntatekerezaga, mbasha kubyinjiramo kuko abantu barayikunze noneho bagashaka uwo muntu wayikoze bakampamagara. Ariko mu by'ukuri ngewe muri chorus Siloam numvaga nyuzwe, no muri new melody nkumva birahagije. Ariko hari ikintu cyiza kikakurusha nyine imbaraga, kandi ukabona ntabwo uri bubwira abantu ngo ntabwo ndi umuhanzi kandi wararirimbye, bituma nyine mbyinjiramo gutyo, mbona ko ari ubushake bw'Imana. Rero ntabwo navuga ngo ni ijwi ryiza kuko hari abahanga bo kuririmba pe, wenda na Leopold ni umuhanga sibyo, ariko nawe sinekereza ko ari ubuhanga wenda burenze, ni ku giti cyanjye nekereza ko ni ubuntu bw'Imana hamwe n'umugambi w'Imana. Ushobora gukora ikintu rwose gisanzwe, ariko kubera umugambi w'Imana igufiteho kikagira imbaraga utatekerezaga. Rero navuga ko dukora uko imbaraga zacu zingana, hanyuma Imana nayo igakora nyine ibingana naho ishaka kutuganisha. Rero navuga ko nta zindi mbaraga, nahubwo n'ubuntu nyine Imana ibitugiriye. Ubuntu Imana itugirira, bivuze ko imbaraga zo gukomera kw'indirimbo, zo gukundwa kw'indirimbo unazikomora ku Mana, ntabwo ari ku producer gusa nubwo nawe imukoresha cyangwa se wowe gusa, ahubwo uzikomora ku Mana. Nagira ngo turebe mu buryo bw'umusaruro, kuko bura iyo tukora umurimo w'Imana hari umusaruro tubona, waba uri spirituel mu buryo bw'umwuka cyangwa se no mu buryo economic no mu buryo bw'umubiri. Nyuma yuko producer Leopold gukora iyi ndirimbo, nawe washyizeho akabirumvikana ko niho wayanditse,
igiye hanze ubu n'umusaruro yatanze n'uwo yaba abantu baguhamagara yaba wowe wumva hari abakijijwe ku bwayo hari agafaranga yakuyemo sindi bukubaza umubare ariko muri rusange umusaruro wavuye muvuga uti kugeza ubu ngubu iyi ndirimbo igeze kuri uyu musaruro n'uwo indirimbo icyambere cyo navuze ko yamfunguriye imiryango yego cyo ni icyambere yangejeje nyine ahantu hari n'abantumiraga ariko kubera ariyo ndirimbo yonyine bazi urumva yafunguye imiryango rero ifunguye imiryango hari n'ibindi bintu bigenda biza haba mu buzima busanzwe haba no mu bifatika nubwo wenda umuntu atabivuga ariko biba bihari hanyuma n'ubu ngubu hari umuntu umpamagara akambwira iyo ndirimbo ndayikunda kuko iyi ndirimbo ifite verisiyo ebyiri hariyo nakoze bwa mbere ari audio nabwo ni Leopold wayikoze hari n'indi nakoze bwa kabiri iri ya video nayo niwe wayikoze ni ukuvuga ngo izo zose hari n'unyoherereza iyo ya mbere yego akambwira ati indirimbo ndayikunda ubwo urumva akambwira ati indirimbo irampembu Imana ishimwe cyane urumva ko hari abagenda bakizwa hari n'umuntu atamenya buryo iragenda ikagera kure ushobora kuba n'umuntu wo muri Amerika ushobora kuba nakijwa ntubimenye ariko cy'ingenzi no kuba wakoze icyo ugomba gukora reka noneho tugaruke gato umuntu wabajije mu kiganiro cyabanje aba ngo uvuga uburyo winjiye muri Silowamu ufatanije umurimo w'Imana muri Silowamu se wagiye umusangamo yagiye gusangamo winjute muri Silowamu ni kwa Silowamu undi Leopold nka producer Bosco namutanzemo nijya mwakiriye bo hari niba abatarerebye ikiganiro cy'ubushize naho turabararikira kukireba hari aho twavuze ko nkiba kwa producer Daniel aho natangiye kwigira production niho kuko Daniel yarimbaga muri Silowamu hanyuma twanavuze ko nkiba imuhanga naho nahuriye na Josué nawe ari mu bantu babanaga na Silowamu igihe kinini urumva byonyine ahari mise mu ncamake umuntu arahita yumva abo bantu Josué ari afasha Silowamu na Daniel arimba muri Silowamu kandi abo bantu turi kumwe byahise binyorohera cyane ndabyibuka ko Silowamu natangiye kwijyamo bataranyakira ndabyibuka ko hari sorti twigeze tujyanamo ntabwo nayibagirwa ko ari sorti ya mbere twajyanyemo muri Nyaruguru ndabyibuka ahantu bita ku Rutiti nabo barahitse babyibuka hanyuma aho hantu twajyanyeyo ntaraza muri kora cyo gihe nari nkiri ni Muhanga ahubwo hanyuma ndaho ngaho kwa Daniel rimwe na rimwe nkaza no muri repetition za Silowamu ku buryo byase binyorohera cyane kujya muri Silowamu kubera abo bantu twabaga turi kumwe yaba Josué yaba Daniel byase binyorohera kujya muri Silowamu ni byiza cyane Bosco kuba muri korali n'ubuhanzi mu bihuza mute kuba producer no kuba muri korali mu bihuza gute ntibibatuma muri mwe mujyana ikibazo na dirija cyane president wenda wigiriye muri activities z'ubuhanzi murakoze cyane njye nagize umugisha uko mbana n'abantu banyumva nkababwira ati rero hari ahantu bantumiye bakambwira ati byayo nta kibazo kandi ikindi gahunda za korali nta hantu zihurira n'izanjye kubera ko ni izanjye n'injyo zipanga mba nzi gahunda za korali barazima bakambwira ati igihe iki dufite izi gahunda hanyuma bigatuma nanjye uko mpanga nimba hari abanyine nkababwira icyo gihe simari nabona mpari nkababwira ndahari byanahura kubera ko banyumva nyine nkababwira ati hari ahantu bankeneye gutya na gutya bakandeka kandi umurimo w'Imana ahantu hose ukagenda neza iyo ugiye kwandika hari indirimbo ujya wandikira Silowamu hari izo wandikiye Silowamu zirahari zitari nyinshi ariko zirahari inspiration yije aho ntibirwanda mu mutima wawe ngo ninyijyana kandi nanjye nari nyikeneye
wapi buriya Imana ifite ukuntu ibikora hari igihe nkora nk'indirimbo nkumva rwose ntago yaririmbwa n'umuhanzi nkumva iririmbwe n'umuntu ku giti cye bitaba byiza ariko wayihakora ukumva igize imbaraga nyine kuruta uko wari kuyiririmba wenyine. Ikindi ukamenya nyine n'inshingano ufite ukamenya ko hamwe bagukeneye ukabikora gutyo. Yego. Kuba muri korali na production, ese korali byabereye igisubizo cyangwa ahubwo nawe hari aho bikubera umutwaro imbogamizi? Sinavuga ko korali byayibereye igisubizo yonyine, naba mbaye nkaho ari nikunze cyane, ahubwo twese byatubereye igisubizo. Korali byayibereye igisubizo, ariko reka mvuge ko cyane ari njye, kuko kujya muri korali Siloamu ubwabyo korali yari irimo gukora cyane, ko nasanze bamaze kugera album ebyiri kandi ubona ko bafite intego yo gukomeza gukora cyane. Rero ni korali nagiremo umugisha cyane ndetse rero kujyamo byayibereye umugisha, ariko nanjye byambereye umugisha. Byakubereye umugisha. Indirimbo nyinshi agiye ubakorera, enda tuzabigarukaho ntacyo Siloamu by'umwihariko, ariko tugaruke kuri zose. Nza batumira abaririmbyi, batumira nk'abaririmbyi 5 tukora iki kiganiro, nizo ndirimbo tunaziririmbeho twe kugukoresha wenyine nubwo nawe uririmbamo. Ahubwo mu zindi ndirimbo ufite Bosco, hari izindi ndirimbo wakoreye hano muri kwa Leopold muri Source of Joy Studio zirahari? Hari indi bita Ntawagereranywa nawe, Leopold ayikoze. Ntawagereranywa nawe. Indi namakora indirimbo 3, ibyo ntunze, Ntawagereranywa nawe na uba mu bwisho. Ntawagereranywa nawe rero kana yo tukoreho tunayisorezaho mu kanya tuze dusoza ikiganiro cyacu. Ntawagereranywa nawe Yesu, uratangaje, urihariye mu byo uvuga n'ibyo ukora byose. Ntawagereranywa nawe Yesu, uratangaje, urihariye mu byo uvuga n'ibyo ukora byose. Yesu Kristo arihariye mu byo akora byose, ntawagereranywa nawe. Nawe ufite ibyo yagukoreye ku buryo uvuga uti Yesu Kristo urihariye. Tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu twagiranye na Bosco Nshuti ndetse na Leopold. Mbibutse ko Bosco Nshuti yakoreye hano indirimbo zitandukanye muri studio, harimo by'umwihariko yakunzwe cyane, nawe ushobora kuba warayikunze, ivuga ngo ibyo ntunze, kandi ayibaririmbiyeho mwabyumvise. Dusoza rero, Bosco nuhe butumwa watanga, yaba ku bakristo, yaba ku bahanzi bagenzi bawe, ariko kandi unabahamagarira niba ubona koko bikomeje kugira umumaro no gukorera hano, burya iyo umuntu yamenye icyiza nakirangira n'abandi. Ubu nidusoza tubaye mwana. Icyo nabwira abakristo cyangwa se abandi bantu, abanyarwanda muri rusange, icya mbere ni uko Imana ibakunda kandi bafite umugambi mwiza. Ikindi ni ukubashimira kubera ko baranshyigikiye, ndabibona muri ministry, banteye imbaraga, no kubashimira, mwarakoze cyane. Ikindi no kubabwira ko Leopold ni umuproducer mwiza pe, kandi arakijijwe. Arakijijwe, no kubararikira kugira ngo baze bagane studio ye, abakorere, ndabizi azabakira neza kandi azabaha ibintu byiza ku rwego bifuza. Abitangira igihe ntago weho ha producer rimwe na rimwe wajyana ikibazo n'abahanzi cyo kwica gahunda, akakubwira icyumweru bigahinduka ukwezi. Weho ntiyakuba kuri njye ntago byageze bibaho, kandi ndabizi neza ko n'abandi abakira neza igihe abahaye arabibaha. Yego. Ntarakuvaho rero ibihangano byawe, wowe umuntu abishatse ubundi abibona ate kugira ngo n'abatabizi bajye bagenda bakomeza babirebe? Ibihangano byanjye biri kuri channel yanjye yitwa Bosco Nshuti.
ushobora kujyaho ugakora subscribe kugira ngo ubibone n'ibindi bishyashya uzajya ubibona ya ibirenze kuri ibyo ushobora kumpamagara cyangwa se ukanyandikira kuri Facebook Bosco Nshuti, Instagram ni Bosco Nshuti official, hanyuma tukavugana ibindi. Yego. Ujya utanga nimero cyangwa bajya aho ngaho kuri izo platform? Bashaka kunyandikira kuri izo platform, bakenera na nimero naziguha. Yego. Leopold rero weho n'ubuhe butumwa wagenera abakugana, wagenera abanyarwanda muri rusange dusoza ikiganiro? Murakoze. Nanjye ntabwo ubutumwa butandukana n'ubwa Bosco, no kubabwira ko Imana ibakunda kandi ko ibyo dufite byose, imbaraga zacu zose, ubwenge bwacu bwose, byose bikwiriye gukorera Imana. Mu by'ukuri nta kintu na kimwe dufite cyo gutangaho igice tugiha Imana, ahubwo ibintu byose tubiha Imana kugira ngo ibikoreshe tubikoreshe mu gukorera Imana. Hanyuma abashaka kugana hano studio Source of Joy ni karibu, turabakira kandi tugerageza gufatanya gushaka ibyagirira abantu b'Imana umumaro. Wakwibutsa abantu nimero yo gukoresha baguhamagara kugira ngo bajye kuganana? Yego, bashobora kuza kuyibona hasi gatoya, turayandikamo, ariko nubwo twanayivuga ni 078888 935 Murakoze cyane, reka nshimire cyane Bosco, nshimire kandi Producer Leopold, Imana ibahe umugisha. Namwe badukurikiye, Imana ikomeze ibahe umugisha, mukomeze mukandi subscribe naho hatukura. Rabushyigikiye iyi channel, rabushyigikiye Leopold, rabushyigikiye kandi n'ibikorwa bikorerwa hano, ariko kandi mujye no kwa Bosco Nshuti mukandeho aho hatukura, muramushyigikiye kandi mukomeze mnamugira inama, mwandika ama comment ibyo mukeneye, byose bizarushaho gutanga umusaruro. Ndabashimiye rero, ndi Emmanuel Ntacyutimana, bye bye.